Kavugura inanga we, vugura inanga urira igiti dubona kuravuye kudutorera twambegijwe n'inyoni byakuderadaraga ndaguhanagura we. Abo mugabo witwaga Mpane Baruhe, abo mugabo witwaga Mpane Baruhe akaba yari yaragumiwe n'urubyaro rero, maze baca umugani mu Kinyarwanda ntibandikiriza mu kwiheba, maze Mpane Baruhe yaje kuzabona umwana avukana ubwitonzi bibwiraga azabukurana, maze rero we kuba mwana arushagaho gukura we n'ingufu yaguraga ingufu nyinshi cyane, atangiye kumenya ubwenge, ntiyamenya ko izo ngufu yazikomora ku Mana Rurema ari ishinzwe imizi ya twese we. Ariko uwo mwana we yari yaramwisangarukiye intwari rero, maze wa mwana we, uwo mwana maze abona abana b'urungano akabadiha, ndetse nta n'umukobwa wamwegeraga, abakecuru n'abakobwa nibo dukesha impanuro nibo bitabo byacu ntibamwegeraga. Ni ukuvuga umuntu yabonaga gusa ni se na nyina rero. Maze umwana arakuze ageze igihe cyo kuzaramba, ageze igihe cyo kurongora. Ise tuva mwana wanjye, urabona ndashaje mbaragaje ivi na nyoka arashaje. Kitubabaje nuko tugiye kuzapfa tutabonye kuzukuru, tutabonye ku bugeni bwawe nawe rero. Nyina arongera tuva mwana wanjye n'ubundi turakurenganya, babona abasore ukabadiha abakobwa bakakugendera kure, se n'amahane wazarambagiza hehe rero. Ngarukirwa ati baratinyaga ati ko ari urugamba uzabagigimba ku rugamba, mbona imbere unyigabije bayiyanze data wambyaye na mama wambyaye we. Mujya nabimenya, mujya ndarambiwe, mujya murandaguye kuba ku ishiga ryanyu rero. Reka nje kurambagiza kure y'iwacu, mawe data nawe mama nindakuzanira none kaze ndabazanira umukazana, muzamenye ko mwabyaye ikigwari mwabyaye banje namwe rero. Kandi data wambyaye we nimbura umwana w'umukobwa ndiyahura, isorongera turamenye mwana wanje, uramenye ntiwiyahura ntiwiyambura ubugingo bwawe mwana wanje, Imana yabyariye Hagari. Abakobwa ntibakubega uzashakira hano abakobwa barahari, uramenye utaziyahura mwana wanje rero. Maze Garukirwa arahagurutse aratwanije aragiye, ageze ku bikingi by'irembo, ati koko rero we nta rutugu rwakuze ngo rusumbe izosi rero nawe rero, kuko n'ibyo mama na data bavuze ni ukuri. Abakobwa duturanye ntibansanga, ubwo ngiye kurambagiza kure y'iwacu ingoma y'ishakwe yavuga ntigeze iwacu rero. Koko rero we aragiye ageze kure ku gasozi kari kure y'iwabo, hariho abakobwa 10 babaga muri urwo rugo, kandi uwo mugabo wari utuwe nta n'umwana w'umuhungu yari yarabyaye abakobwa gusa. Maze rero we bajyaga gukubura mu rugo rwabo, maze bagaca ibihe byo gukubura rutaye gukubura n'umukobwa mukuru wavutse mbere muri urwo rugo bataze kubona izuba rero. Maze rero we sinzi kurera gukubura byo mu bikingi by'irembo, habona mu maso agarukiye intwari, maze ubwo wabura mutaho, maze imikubuzo ayifashe hasi arirukanka. Ageze mu kirabete mwe abakobwa ba data na mama. Shaka inyagogo nigarukirwa n'igitsina igiti kikarimbukana n'imizi yaco kidakora n'ishoka n'umupanga kije kutwirenza rero. Abana b'abakobwa babyumvishe ntahandi bashoboraga guhungira baja munsi y'uburibwa ba nyina. Na nyina w'abakobwa byumvishe nawe arabasanga munsi y'ubwo buriri, nawe yamaze n'abajyana ingerekerane hamwe n'abakobwa be. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo n'akazi katazi umugabo maze ise w'abakobwa rero. Yegamira inkingi y'urugambiriro ategereza akaraza rero. Maze rero we arinjira ngarukirwa ari n'ikinyabupfura gike, yinjira adakomanze. Yinjiye adakomanze ise w'abakobwa we ati se wa musore ukiwinjira udakomanze nukubera iki? Ngarukirwa ati baratinda ngati kubera urugambo rw'abanyigimba ku rugamba mpora imbere nyigabije abayihanze. Ikikugeza muri urugo rwawe nje gushaka umwana w'umukobwa, nje gushaka umugeni wamumpa amata akabyara amavuta wamunyima nkamwiha rero. Akaza katazi umugabo ari wese w'abakobwa we abonye bimuyobeye atumara wa musore we abakobwa n'abafite ntushaka ukumurure we. Ariko icyo nakubwira rero, maze umwana w'umukobwa wose na nyina kiri kubere yakuze akabagaza igihe cyo gushaka abari umuryango. None sinagushingira umwana w'umukobwa ba nyirasenge batabizi, base waba batabizi. None umbabarire we, none umbabarire ngiye kureba base wabo, kuko rero we atariko ntubendereze zindatebuka sindi butinde. Maze garukirwa rero aricara arategereje, maze se w'abakobwa we yaragiye arebye mukuru we rero yaramuzanye. Akigera aho ngaho arebye mu maso yagarukirwa arasaga amaso agarabaye nk'indubaruba zibika ubwoba buramutaha we. Ubwoba buramutashe se wabo w'abakobwa baricaye baramanjiriwe, baricaye baramanjiriwe babuze uko babigenza. Habura uwavuga ngo umukobwa ashikira ubushaka birabayobera, baricara baraturamye. Garukirwa ari n'abariyumvirira, maze murwo rusisiro rw'abakobwa bari batuye hari umugabo aratuye nawe bari baturanye, yari umutindi nyakujaho. Nta nubwo bamutumiraga inzoga yabonetse, icyo bahuriragaho ni ku butabaro gusa, twavuga ngo guheka. Yaragira n'umugore kirazira asasaga akisasira kiraza. Ubwo yarafashe akabindi agiye ku mugezi, yageraga ku rugo rw'abana bakamukinira. Maze wamutiriza kujya maze arebye we abura n'inyoni itamba biramubabaza. Ati ko nageraga kuri uru rugo ngasanga abana barimo bakina, none abana nkaba mbabuze siyemwe byagenze gute? Inkuba yabakubise itagira amazi ntiyaheye, ko nta n'imvura yigeze iba, ko nta n'inkuba yigeze ihinda, ko nta n'imirabyo yarabije we. Bamutinije kugera ahatana aragenda, ageze ku bikingi by'irembo we ati bene urugo mwaramutse. Maze habura n'umwe umwikiririza, uwo mutindi nyakujya ntiyashirwa. Aragarahataragaza bamukomanyiza z'umuryango we, ati bene urugo mwaramutse. Habura n'umwe umwikiririza, biranga biramubabaza, aratambutse ageze mu kirambi hariya rero. Ageze mu kirambi we, ati si bene urugo ko mbona mwiciye mudakoma byagenze gute? Maze Garukirwa aravuga mbere ati reka kubwira impamvu bicaye ntibavuge we, ni amafuti yabo. Naje kubasaba umugeni, nategeka ko baramwumva none byanyobeye. Nabamutirije kujya murebye mu maso ariko arihangana aratwaza. Ahamagaye nyir'urugo na mwene nyina ari we mukuru we, ati muze mbabaze. Maze arabatwaye abajanye mu gikari, ati kiriya kinyagoda kizi ni cya kindi gitsina igiti kikarimbukana n'imizi yaco kidakoresheje ishoka n'umupanga. None icyo ngiye kubabwira we, mwumve inama zanjye. None kugira kiriya kinyago mugikire, maze mugitume mugera mu nzu mukibwira ati mujya kutuzanira umugara w'intare. Umugara w'intare nuwuzana turaguha umwana w'umukobwa we. Kiremera intare iramwica maze turabadukiza umwanzi rero. Koko rero we, bageze mu nzu maze se w'abakobwa atumva wa musore we, kuvuga ijambo si uguhubuka kubwire mukwe wanjye. Mfite abana b'abakobwa 10, wabatwara bose ubatware. Inganda zifite rwose gutumye nk'amahembe, genda unzanire umugara w'intare, nuzana ndaguha abakobwa banjye ntushaka kubatware. Garukirwa ati baratinda gati kwa rugamba z'abanyigimba ku rugamba mpora imbere unyigabije abayiyanze. Umugara w'intare ndawubona, intare sinayitinya, n'igiti cy'inganzamarumbu ndagitsina ndakoresha ishoka n'umupanga nkanswe intare rero. Aragiye aragiye we, aragiye Ngarukirwa aragiye we. Ageze intare zabaga we, arazishaka arazibuze. Maze biramubabaje we. Maze Garukirwa arabonye igiti cy'inganzamarumbu cakuze gikunze. Maze igiti cy'inganzamarumbu ni igiti kigira amatabi menshi cane, kikaba cakugamisha izuba ariko kikaba kitakubuza imvura kukunyagira rero. Yaracuriye we, yaracuriye kigeze mu bushweshwe hejuru we. Ahamagara intare n'ijwi rirenga, ati yentare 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 yentare. Arongera ati yentare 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 yentare. Maze intare yaje guhobagira yaje we. Ngarukirwa ariyo yiteze imitego myinshi iguye muri ya mitego we, ayikuye umugara, ayikuye umugara wushiriye sebukwe. Sebukwe awubonye yanga kunyurwa, maze wamutirije kuyabagira abajana ku ruhande ati umva rero we, kiriya kinyago koko kirakarishe. Ubwo azanye umugara w'intare akabashoboye, iriya ntare ntimwice we, reka tumutume inka y'umuyaga. Ariyemera ko arayizana kandi nayibura ntazagaruka mu rugo rwacu rero. Koko binjiye mu nzu we, bageze mu nzu atuba wa musore we. Umugara w'intare twawubonye wabuzanye, hasigaye ikintu kimwe kandi cyo kiroroshe we. Genda utuzanire inka y'umuyaga, nuyizana nta kindi turagutuma, umwana w'umukobwa uramubona rero. Garukirwa bati baratindaga tukora urugamba uzabanyigimba ku rugamba mpora imbere unyigabije abayiyanze. Nazanye umugara w'intare nawuzanye inka y'umuyaga sinayibura, ndyama nkaryama mu muyaga akabyuka akabyukira mu muyaga. Ariyemeye Ngarukirwa yaragiye, ageze mu bikingi by'abatewe data bukwe nawe mabukwe. Ndakuzanira inka y'umuyaga uzamenye ko data mbona baruhe yabyaye ikigwari sinzagaruka mu rugo rwawe. Aragiye we, aribaza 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 yibaza ukuntu azabona inka y'umuyaga, afata ibiganza arabambuye umuyaga maze bagiye mu biganza arabumbatira. Ubwo arasamye cyane maze umuyaga ararujunditse, ageze imbere gato arambuye ibiganza asanga ni inzira z'ibiganza gusa, nta nka y'umuyaga yafashe. Agiye gukira arajunditse mu kagwa ntiyacinga amahema bumbacira amacandwe gusa gusa. Atayiga data, yiga data, yiga data nawe rero, kuko nta rutugu rwakuze ngo rusumbe izosi. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo umwana w'umuhungu wawe n'ikibazo kitareba nyina kireba shahanisha se, ndetse n'umwana w'umukobwa we n'ikibazo kitareba se kireba nyina ahanisha nyina. Ngarukirwa ati reka nje guhanisha data, noneho ndemeye rero. Koko rero we Ngarukirwa aratwaza aragiye, Mwiyo minsi kandi yarashakaga ibyo byose sebukwe yamutumaga, ntabwo yaryaga ntiyanywaga, yari yarananutse we. Nyina amubonye atayiga mwana wanjye ko washizeho byageze gute, wagize urushako ruhire mama. Ngarukirwa aratumva mama wambyaye we, mpamagarira data aze mubaze, yaramwekweraje we. Atayiga data wambyaye niba ari uko washatse bujya gushaka ntibyoroshe, kurushinga si ugukina ni ugushinyiriza. Ati mbwira wagiye gushaka mwumve mwana wanjye, atumva data wambyaye. Abakobwa nababonye ni abakobwa 10 n'abakobwa beza, nta nkwano y'inka amahembe bashaka, bantu umugara w'intare narawuzaniye data bukwe ntiyanyugwa. None abantu n'inka y'umuyaga nanyemeye ko ndayibona data, nanjye mfata umuyaga inzira zose nabuze n'inka y'umuyaga, nabuze inka y'umuyaga data rero. Nubwo uri mukuru wa kera data wambyaye, nyirukuru ndabona inka y'umuyaga. Kandi navuze ko ndabona inka y'umuyaga bazamenya ko wabyaye ikigwari data nawe mama rero. Se yaramubwiye we ati sobukwe akugerageje nta nka y'umuyaga uha ihaba, dore umuyaga wakwica utawureba rero. None usubireyo mwana wanjye, genda wambaye gutyo, ugende wambaye imyenda kuko wambaye, maze nugera mu bikingi by'irembo by'inzu ya sobukwe, maze we usese imyugariro, kuko baracaryamye n'aba bakobwa ubwo rero baracaryamye kubera umunaniro. Maze numara gusesa imyugariro ukuramo imyenda wambara ubusa, rwambara abasazi imyenda uyiseguze, amaso uyahanga ikirere gusa gusa. Babakobwa ntibagera igihe cyo gukubura, wabundi wakubonye mbere ariwe uraza gukubura, kuko wari umuntu yaba aracafite ubwoba rero. Koko rero we, Maze abageze igihe cyo gukura kobwa, maze bavuze tutaye gukubura naje gukubura. Bose baranga tigenda ni wowe maze ukubura n'uwintanurwa wanakubera mu bagize udakubuza uri kwiruka udutera ubwoba rero. Koko rero we umukobwa aratwajije aragenda akikandagira mu mbuga mu bikingi by'irembo, ubwo babura mutabo bwasubira inyuma arongera arihangana ati mbe wa musore we bigenze gute ko wabaye utyo ni ibiki? Ati simbuka undege maze twitahire iwacu rero. Umukobwa aragenda ari kwiruka atayiga data na mama namwe barumuna banjye, ibyo data yakoze ntiwabimenya. Yaruhije umukwe we none yapfiriye mu bikingi by'irembo rero. None mama genda umubwira abyuke hariya, ndemera njyewe ndamusanga. Nyina yaranze ati wamubonye genda umubwira ahaguruke umusange, kiriya kinyago kitanyirenza rero. Wa mukobwa aratwajije atuba yewe data nkubwire, data azagutabara ku rugamba nawe mama azagutabara ku rugamba no ku rugara rw'inkono nzagutabara. None mwirirwe barumuna banje, nsanze kiriya kinyago nikitakiza kizanyica, nikitanyica kizankiza we. Yaragiye ati haguruka haguruka twitahire twijyanire iwanyu nawe musore nawe. Umusore ati simbuka undenge, nshobora guhaguruka ugashyiramo imyugariro, kandi icyo umugabo yitumye ntagisiga inyuma kirazira. Nasesa imyugariro n'abasesa imyugariro bakazavuga ntwaye umukobwa w'umunyago. Simbuka undenge ntacyo biragutwara rero. Wa mukobwa yahumirije yasimbutse aramurenze, Nabikirwa arahagurutse arambaye ati yewe data buka n'amaboko aratindaga ati kwa rugambuza abanyigimba ku rugamba mpora imbere. Umukobwa ndamutwaye agaruka mu rugo rwanyunje kubera ku mwuzukuru rero. Arabwiye na wa mukobwa aramukurikiye. Bageze mu rugo agarukirwa atayiga data bane baruhe, tuma kuri ba data wacu inshuti n'imiryango n'abana b'urungano n'abakecuru n'abakambwe, maze mbasaba imbabazi mbabwiye ko ntakiri umugabo nzigira n'umugabo ngizwe n'abandi rero. Isatuva mwana wanyu ubuyobozi mu gihundu, abatumyeho baraje, abakora maze akora umunsi mukuru. Ngarukirwa ari maze ateruye ijambo atumva data wambyaye, maze kubwire data wambyaye nta rutugu rwakuze ngo rusumbe izosi, nabona hemuke mwese mbasabye imbabazi basore b'urungano, namwe abakecuru n'abakambwe namwe abakobwa, nawe mama nawe data. Kuva ubu ntuzongere kugitagarukirwa ahubwo nitwa ngarukiye Imana rero, ngarukiye umuryango. Nawe turazinaga nibatererana Teonesite rero yewe rero. Simba umusore muto muto w'umusaza nubwo ni muto ibitekerezo ko umugabo si ubwuzu inzira kumera ubwonko si we gushinga urugo. Ayi yewe ngarukiye intwari, ngarukiye intwari, ayi yewe warigihararugu none waragarutse uja mu bana.